singize Yesu wanyo geje amen noneho munyemerere twese dutuze azanye yo gusenga nanone kandi nk'ikimenyetso cy'ibyiringiro by'uko wacu agiye mu gihugu cyo mwijuru ariko ko nanone natwe dusigaranye ibyiringiro ko tuzamusangayo turaza kurekuriza ibaloon niturangiza kuvuga amen turaza guhita tuzamuriza ibaloon amen. Reka dusenge. Data mu izina rya Yesu turagushimiye ku buzima bwa Bravan, turagushimiye yuko wamuhisemo ugahitamo yuko abaho kumara imyaka 27. Tugushimiye imbabazi zawe zatumye umuha igihe cyo kwitegura, kubona waramuhaye igihe cyo kugukorera, gufasha imbabare. Tugushimiye ubuzima bwe hagati muri twe. Today we celebrate his life and we enjoy his presence in your midst, Lord. Turizeye yuko ari hagati mu bamarayika ariho arahimbaza. Turizeye yuko ubu ngubu igipfa cyamaze kumirwa n'ubugingo. Tugushimiye ko igipfa cyamaze kumirwa n'ubugingo kandi ko yahawe ingando nziza. Natwe turahamije kandi turatuye yuko dufite ibyiringiro ko tuzamusanga, kandi tugushimiye yuko uzabana natwe. Urakoze kwabanye natwe mu gihe cyo kumwibuka, mu gihe cyo kumusezera. Urakoze kuri hagati muri twe. Ngaho mwami ukomeze imitima, ukomeze buri wese, kandi uduhe imbaraga kubw'icyubahiro cyawe. Tuzamura mwami izi balloon, twizeye neza yuko ari kumwe nawe, kandi ibyiringiro byacu nuko tuzamusanganira nawe. Icyubahiro kikugarukire mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Nishimiye kuzakubona Yesu ubwo uzaba ugarutse kunjyana, ubwo uzaba ugeze ku bicu nanjye mpite gusanganira. Nishimiye kuzakubona Yesu ubwo uzaba ugarutse kunjyana, ubwo uzaba